moni tangaza bangahe kubyubahe kunywa ngo rwabo rw'inshuti ngo rwabo rw'amahoro mu izina rya Yesu Kristo twingiza Imana bagira umugisha mu miryango yombi mwami Yesu yitwa Jeannette Mukandayisenga yego hanyuma kuri uyu munsi udasanzwe ari yumva te arumva bimeze bite kuri we arumva nta kibazo ni umudefu yakundanye n'umukobwa nta n'umuhungu nta kibazo afite aho amariye gushakana n'umugabo we azirinda kumuca inyuma babane neza nk'uko pasiteri yabibabwiye amakimbirane ntayo mu muryango nubwo bose ari abadefu nta kibazo bazabana mu mahoro nta makimbirane yego hanyuma ntago bisanzwe abantu babyishimiye muri we mu mutima ari yumva ate kuri uno munsi udasanzwe we arumva yishimye cyane yego nyuma bamaze igihe kingana gute bakundana bahuye bate byagenze bituma urukundo rwatangiye gute ni umwaka umwe none bahuriye mu rusengero barahuye uya musaba kamubera sheri none uyu arangiza aramwemerera ati nta kibazo umuhungu aramubwira toke ngo dutangire inzira y'urukundo urakoze ugire urugo ruhire murakoze cyane kumwifuriza amahirwe aratangira atubwira amazina ye atubwire ko uno munsi udasanzwe ayishimye bingana gute arumva muri mutima ameze yego yitwa Niyonkuru Fisto we no mudefu arumva yishimye cyane yishimiye gushakana n'umudefu mugenzi wiwe nta makimbirane bazubahana ucana inyuma oya ni bibi gurwana oya ibintu by'akavuyo ntago biza kumuca inyuma ajya gushaka abandi bagore ntago bizaba hanyuma umugeni yatubwiye ko bahuriye mu rusengero byari byose birumvikana ko bose basanzwe ari abakristo imbere mu buzima bwe yigeze yumva ko bizashoboka ko abona umugore nk'uyu bamaranye umwaka umwe bakundanye bahuriye mu rusengero ariko mbere yaho bariganye ku nkanga yego niho bamenyaniye cyane hanyuma pasiteri yabasabiye umugisha ababifuriza hungu na kobwa nabo mbona rwose baramwemeza ko bazabana mu mahoro aratwizeza ko nk'uko n'ubundi urukundo rwatangiye ari sawa ariko bazagumana karamata yego urakoze cyane ugire urugo ruhire abakozi b'imana baduhaye ubushobozi z'uko dutsinze ndagira rero ngo n'ubundi batwakire imitarukundo
nkwemerera ko nzaguma kugikunda kandi nkwegurira ibyanjye byose koze mu izina rya data wa twese n'iry'umwana n'iry'umwuka wera amen. Nitwe bari dukurikira imfura. Umukobwa n'uyu musore bakingiwe na umukobwa n'uwanjye. N'uwacu. Oya ndi sekuru. Ndi sekuru. Muze iki gikorwa cyo kuba abantu bafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga basezeranye. Nubwo akangaho ubibonye kuva wabaho ndabona uri mukuru n'imyaka ntabwo ari ntabwo mwabigirwaga kubitubwira mu bibonye kangahe. Nge ndawe nakunze kugenda nubwa mbere mbibonye. Inda njumba bavuga hirya ariko nge ntaho nigeze kubibona. Ntaho ugeze kubibona? Hani wacu se hano mu Rwanda haraho ugeze byumva? Eh najyaga numva bavuga gusa. Uyu munsi ro byabaye isomo bibasigiye cyangwa se ku mutima mwumva mumeze mu. Turumva twishimye cyane. Kuko nyine byose bituruka ku mana n'igena ko abantu bazahura bakabana. Kubona bariya bahura bakabana bakaba basezeranye imbere y'Imana n'imbere y'amategeko n'Imana. Ariko kandi na leta yacu yabishyizemo ingufu kuko yemeye no kubagenera amashuri bakajya bahugurwa ubu biragi bisigaye byandika abatumva basigaye bandika abatumva basigaye basobanura ibintu ku buryo ushobora kumenya ibyo ari byo. Dushimiye Imana gusa niyo yo gushimwa. Tubwire harya amazina witwa? Nyandambaje Pascasia. Ndashimira cyane leta y'ubumwe yashyizemo imbaraga mu guha buri muntu wese uburenganzira bungana n'ubwundi. Ikintu rero iki gikorwa ukuntu cyanejeje kera umuntu ubana n'ubumuga yumvaga ko yisuzuguye akumva ko burya ataba n'umuntu mu bandi ariko leta y'ubumwe maze kubishyiramo imbaraga umuntu ni nkundi yashyizemo uburenganzira umwana wese ni nkundi niko tubibona muri leta y'u Rwanda ndetse natwe mu muco wa Kinyarwanda. Kwigarukira rero iki gikorwa cy'abo bantu bashingiwe bafite ubumuga nubwo akangaho kibonye mu myaka yawe maze kwisi nibwo akangaho kibonye ngewe nubwa mbere mbibonye none mwabyakire mute nk'abaturage bano mutarusindiye. Turanejerewe turishimye kandi pe ari twebwe ababyeyi baho umuhungu avuka ndetse naho umukobwa biratunejeje cyane dushimira Imana cyane kubwo uyu munsi. Wumvaga ko bishoboka? Twumvaga ko bishoboka kubera ko batangira bakundana bamubwiye gukunda umuzima ubuvuga baravuga ati nta umwana aranga aravuga ati njyewe uwo nakunze n'uyu. Imana ishimwe rero kubera ko ibisohoje. Uretse n'ibyo ngibyo mwumvaga mwebwe mu buzima busanzwe ko bishoboka? Twebwe twumvaga ko bishoboka kubera ko ari umwana nk'abandi. Twagiye harya amazina ninde? Wimbabazi Diane. Baba iki gikorwa cy'abantu bafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga basezeranye wari usanzwe uzi ko bishoboka? Ni ibintu tuzi yuko bitashobokaga wenda umwe ufite ubumuga bwo kutumva agashaka undi muzima uvuga ariko ibi ngibi biratangaje natwe byadutumiye mu muryango wacu byashimishije cyane. Ni nshuro kangaho bibonye? Ni ubwa mbere. Bimaze kuba rero wumvise imbamutima ni izihe? Numvise ngiye mu mutima wanjye hari ikinkozeho kuko ni kenshi abantu bashobora kugira ibi mu mutwe wabo bakavuga ati ngiye ntabwo nashakana n'umuntu tudahuje kuko umwe ashobora kugira ikibazo undi ntabimenye ariko ibi ngibi hamwe no kwizera Imana bahuje imitima yabo birakunda. Niko ubu nta hantu ntamwigeze ubibona? Ntaho uretse hano ahangaha mu Karusimbi? Reka ntaho. Ntaho mu gihugu hose wazengurutse ntabyo ugeze ubona? Hose naragenze ariko n'ubu ngubu ntunguye. None rero urabona nk'ubu umusore ashobora kuza gutereta umukobwa utumva akabwira ngo reka ntacyo twavugana cyangwa se akamushibura wowe bufashe ute? Ibyo ni ibintu bibaho cyane. Bantu ushobora kuba wumva ko mudahuje imiterere ukumva ko umuntu atagutereta ariko ibi ngibi ni ibintu bishobora kwereka buri wese ko nta kintu kidashoboka. Urakoze cyane. Makuru ni meza. Makuru ni meza.
amazina tugire na kagatuyemo ndetse n'umugudu maze twe twaganira ibindi kuri iki gikorwa cyabaye uyu munsi ngewe nitwa Mukaziga Maria ni mudugudu wa Gasheke akagari ni Gasheke mama uyu munsi abantu basezeranye bafite buri umuga bwo kutumva no kutavuga nkamwe nk'abaturage mwabyakiriye mute murabibona mute ese ngamusanzwe mubibona abo kwa dusanzwe tubibona ntabwo twa dusanzwe tubibona nayo mpamvu twaje nyine kugira ngo turebe ukuntu iyo byiza Imana yateguye uyu munsi kugira ngo tubirebeho nicyo cyaduteranije ntabwo twatuze ko byashoboka none birashobotse none bimaze gushoboka murumva mwiyumva muri kwiyumva mute nk'abantu bari bafite iyo reaction muvuga muti biriya bintu turumva bitabaho mbega murumva noneho ubutumwa biriya bintu bibaye bibasigiye n'inguru ubutumwa budusigiye ni ukumva ko umuntu wese Imana imufata nk'umuntu ari we wese uriya cyane kuriya twamufataga nk'umuririmbyi wacu none rero Imana imukora ibintu byiza natwe turishimye twagiratangira kwibwira amazina utubwire hano ni he naho utuye muri rusange nitwa Sengumuremyi Alphonse ntuye mu murenge wa Bushenge akagari ka Karusimbi umudugudu wa Gakombe uyu munsi abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga basezeranye imbere y'Imana nk'abaturage ba hano mu Karusimbi mwumvaga ko ibintu bishoboka cyangwa mwatekereza ko bibaho mbega mwabifataga gute muri rusange bitaraba icya mbere ndi umuhuzabikorwa w'inama y'igihugu y'abafite ubumuga mu kagari ka Karusimbi tunezejwe cyane n'iki gikorwa kuko tubona ari ibintu bidasanzwe ndetse tubonye bwa mbere ku bantu bafite ubumuga kandi tunezejwe cyane n'uburyo akarere kadufashije kutubonera umusemuzi kuko twabonaga ibingibi bidasanzwe ari umunsi mukuru ukwiriye kumenywa n'abantu bose cyane cyane iyo baza gusezerana nta musemuzi ntacyo twari gutahana ibyo rero biradufashije cyane mumvaga ko abantu bafite ubumuga bumeze kuriya basezerana mbo tubona bakwiriye gusezerana kandi byari binakwiriye kubera yuko ni abantu nk'abandi n'abantu nk'abandi mu bihe bya kera umuntu ufite ubumuga yarahezwaga kugeza ubwo yanashyingirwa mu nzu akagumamo ariko kubw'iyi leta dufite nziza umuntu ufite ubumuga bwaba ubwo kutumva no kutavuga bwaba ubw'ingingo bwaba ubwo kutabona ni umuntu nk'abandi nawe afite uburenganzira bwo kubaka urugo nk'abandi kandi afite nawe no kugera ku iterambere nk'uko abandi barigeraho kuko iki gihugu cyadufashije cyane mu kwigisha abafite ubumuga ababara abafite ubumuga bw'ingingo babara abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga urabona ko ari abantu nk'abandi ndetse buriya aba bashyingiwe barize bazi gusoma bazi no kwandika iki gihugu rero cyaradufashije cyane nabyo twabigishimira Thank you.